wakunzi wa Ryan Entertainment and Construction Group LEG Group mwongiye kwirwa mu meze mte mukomeze kugubwa neza aho muri abari kumanywa abari nijoro abari mu bihe bikomeye mu bihe by'urura cyangwa se mu bihe by'izuba ryinshi ubwo nabari mu butaho cyangwa ku mapolis mukomeze kugubwa neza abadukurikira bari kure cyane ndabinginze mujye mutahasa kantu mutwarikire mutubwire ngo courage ya muri bihe turimo nubwo bitatworoheye ari twebwe turakomeye Live Entertainment and Construction meze neza turi gukora cyane kugira ngo turebe ko twasubira ku murongo dusubire ku bintu bimeze neza just rero ni mwebwe ni twebwe abantu mwese mubasha kugera ku biganiro byacu mubasha gufungura mukumva turabakunda cyane nti ukagende rero udakanze aka like ngo ugende udakanze comment ugende udakoze aga subscribe ni utaragakora ugende udasharinze bagenzi bawe ibi ni ibintu biba byara byiza cyane binafasha abantu bose kuzamuka cyo rero niba uri kure ukaba uri mu bihe bikomeye cyane inzara ubukene gereza cyangwa ibindi bintu bigoranye mani nta sheni idacika tu humura nta mvura igwa ntihite ibintu byose biratangira ariko bikarangira yes ibintu byose biratangiye kubikarangira njya tuzagira ibuka ko ingendo zose nago zitangira utsinzana n'ingendo zirangira ipfuye ubwo ni intambara nyine ariko n'ubundi ibuka ko hari imana byanga byakuna nago yagutegurira ikintu ikindi kandi niba uri kumva iki kiganiro mu masaha y'akazi ukaba uzi ko wisha akazi ewa umenya ko ibiganiro byanjye bitazakugaburira just ujya wumva ibiganiro ariko ubehereza umwanya wabyo niba uri mu ishuri ubanza ukurikire mwarimu wumva amasomo ye niba ari mu mwanya wa etide ubanza ukore etide niba ari mu mwanya w'ibiki ubanza ubikurikirane ufate n'umwanya nyine muri ya saha yawe ya free muri wa mwanya wa free vuga ati reka njye kureba Ryan Entertainment nawe numva ibintu yabuganirije urubyiruko nkunda kuganira n'abasaza nkaganira n'ibitabo nkaza nanjye nkaganiriza urubyiruko nkaganiriza abakuze tukimeneraho abiri nyine umuntu akagira ibyo yumva bityo rero buri kintu cyose mu mwanya wacyo ako kantu kaba ari sawa ntukavangavanga ibintu ubwo nyine niba uri mu ishuri uri mu ishuri niba uri ku kazi uri ku kazi kubanza ukurikirana ibyo bintu by'akazi kazatuma ubasha kugura data ikiganiro wacyumva no muri weekend cyangwa ukacyumva mu kindi gihe yes urakoze cyane rero bakunzi banjye rero tugiye gukomezanya n'inkuru yacu inkuru turi gusoma mu gitabo The Merchant of Venice cyangwa se umucuruzi w'i Venice yes umucuruzi w'i Venice twamure mu gace kashize twasomye ukuntu Antonio Sherlock Bassanio Graziano Postrio ndetse n'ibikomangoma byo muri Afrika no muri Espanya iyo nkuru ndakeka murayibuka niba utarayumvishe nyine ubwo biragusaba ko ugenda ukareba igice cya mbere cya The Merchant of Venice wamara kucyumva ukaza ugahita ukomereza ahangaha ndakunyitse n'ube board niba ari na nijoro cyane wibuka gusinzira mana iyi nkuru wayikomeza n'ubutaha ariko niba byaryoshye n'ube board ndakwinginze ngo basubire inyuma wumva ko ngako ubwashize rero twashyize ibikomangoma bibiri igikomangoma cyo muri Afrika n'igikomangoma cyo muri Espagne bimaze gutera SWAT kwa Portrio ubwo kimwe cyari kimaze kureba muri box ya zahabu kigasanga bakiraburije bakibwiye bati ibishashagirana byose si zahabu ikindi kimaze kureba muri box ya silver nacyo kigasanga bakiraburije barakibwira bati ewa umupango wawe wapfuye ukimara guhitamo iru rwandiko niba uri gusoma uru rwandiko ihangane wirukanke ukeneye ibintu byinshi cyane ntabwo uragera ku rwego rwo kuba twaguhereza umukobwa wacu mibutse ko izari boxe zari zarasizwe n'umupapa na papa wa Portrio kugira ngo umukobwa we azarongorwe n'umuntu uzubwenge n'umusore ufite imbaraga kandi uzubwenge ya ako kanya rero twase twibaza tuti se Bassanio wacu we nahagera bizagenda bite nge mu nkuru natangiye gufana nyine natangiye gufana Bassanio ariko ntago nziko bizagenda bite ariko se nyine na ese nibaza ngo Bassanio wacu nahagera we bizagenda bite okay katwikomereza inkuru yacu rero hashize ukwezi kumwe rero Bassanio ari kwitegura ameze neza ari gukora gahunda ifite imbaraga ewana umukobwa wa Sherlock yitwa Jessica yatangiye gutekereza ati uyu mupapa katankunda umukobwa wa Sherlock yitwa Jessica ndakeka twamuvuzeho ni wa mukobwa wirirwa mu nzu ya Sherlock akora ibintu byose kandi ari umukobwa we yibyariye ariko akaba atamushimira amwambika imyenda ya nyina nyine amukorera ibintu bita
biteye isoni biteye n'agahinda ku mwana ku buryo bubona atamufata nk'umwana we. Dutangira rero uwo mwana yibaza ati se uyu mupapa ko mbona atankunda, ko mbona yikunda ku giti cye, yikundira amafaranga ye, ikintu cyonyine abatekereza ari amafaranga ye, nta na rimwe ndumva nshimiye, nta na rimwe ndumva ari kumbwira ibintu urya abambwira ngo nta kintu nitaho. Ewa ndambwe kubana nawe. Ubu ni Jessica wari kuvuga ati nge ndambwe kubana na papa sinyimushaka, ndashaka kumusiga nkigendera nubwo bigoye ariko ndumva nshaka kugenda. Sherlock rero akaba yari ari mu rugo ari kureba ibintu umukobwa ari kwikozwa, akaba yaramukurikiranaga kandi buri gihe. Sherlock rero yabaga ahuze ari kwibarira udufaranga twe, ari gukora utundi turimo two mu rugo, ariko anacunga umukobwa we, avuga ati se uyu mukobwa ubundi ntago agomba kuva ahangaha. Noneho yabashe kwitegereza ukuntu umukobwa we yitonze ari kwitekerezaho, Sherlock amaze ati se wakinebwe urimo kwitekerezaho ibiki? Kuki utari gukora akazi? Ubwo nta soni ufite? Kuki utarimo gutekereza ku bintu bya danje? Kuki utarimo kunama ngo ukore isuku? Kuki utari gukora ibindi bintu? Ntago uzi ko hano hari akazi kenshi, reba ukuntu ibi bintu bisa. Arabizi ko Sherlock kubera ukuntu yakundaga amafaranga yari yavuze ati jye sinazana n'umukozi mu nzu yanjye, sinatuma umukobwa wanjye asohoka ajye kwishimisha, yaba arimo kunsesagurira amafaranga arimo kugenda yamara. Jessica rero ntabwo yabaga yemerewe kujya hanze habe no kujya guhaha cyangwa kujya guhura n'inshuti ze. Wasangaga Jessica yibaza ati se ubu ni gute nzava muri uru rugati, nagira amahirwe ngize ubufasha bw'umuntu uwo ari we wese akaza akamfasha akaza akantabara. Jessica rero yarakomeje agira agahinda agira ubwoba. Umunsi umwe rero Jessica, papa wa Jessica Sherlock yasohotse, Jessica yahagaze hejuru cyane mu nzu yo hejuru ahita abona umugabo wari wihagarariye hasi, aramureba ahita avuga ati uyu mugabo byanga byakunda tu yatuma ndokoka yatuma ngenda. Ahita avuga yemuntu aramuvugisha, amaze kumuvugisha kumbe wa mugabo ni Lorenzo. Lorenzo akaba inshuti ya Bassania, ndetse akaba ubwo akimara kuba inshuti ya Bassania ahita aba n'inshuti ya Antonio. Wibuke ko Antonio ariwe wagiye kwaka amafaranga Sherlock, akamwemerera ko igihe cyose amafaranga yatazaboneka azabasha kumuhereza igice ashaka cyose ku mubiri. None ahubwo ako kanya ako kanya Lorenzo arimo kurebana na Jessica, Jessica umukobwa wa Sherlock, kandi Jessica atangiye gutekereza ati uyu muhungu byanga byakunda, uyu mugabo byanga byakunda yantabara. Noneho Jessica yibutse ko umupapa wiwe atakundaga ko abasha no kurebana n'abantu bo hanze ngo baganire, atamubwira ati ihangane mbabarira ntugende, ihangane mbabarira ntugende. Ubwo nyine yari kuvugana na Lorenzo yibuke ko amaze kukubwira ko yari amubonye ahagaze muri esikariye ku nzu yo hejuru, aramubwira ati ihangane ntugende mbabarira ntugende. Noneho Lorenzo aramubaza ati se witwa nde, kuki utari kuvuga? Aramubwira ati njye nitwa Jessica. Na Lorenzo baribwira nabo bamaze kwibwirana, Jessica atamubwira ati njye rundi Jessica ni umukobwa wa Sherlock tu. Maze kwibwirana aravuga ati nanjye nitwa Lorenzo, ndi inshuti ya Antonio na Bassania uramuzi. Antonio ni umucuruzi wa mbere ukomeye cyane muri ibi ngibi. Okay, tise twaganira. Jessica amubwira ati wapi wapi tu, ariko Jessica amubwira ati ihangane gato yantegereza gato. Jessica ahita agenda aramanuka kuko atifuzaga ko hagira umuntu n'umwe wumva amakuru cyangwa se yumva ibintu bagiye kuganira. Yahise agenda afata akabaruwa gatoya keza cyane akandikira Lorenzo. Ako kabaruwa karavugaga kati nyakubahwa Lorenzo fasha pe, ndimo gushaka gucika uru ariko ntago nzi ngo narucika gute kuko hano haba imirimo myinshi, ndavunika sinshobora kujya hanze. Papa wanjye aramvuna pe, ndifuza ko wamfasha gucika, ndakwinginze nakubonanye isura nziza fasha gucika. Ejo ahita amuhereza na plan akamubwira ati ejo uzanzanire urwego nzasimbukiramo, ubundi duhite twigendera aho tuzajya hose, nzaguhereza icyo uzashaka cyose, nzagufasha icyo uzashaka cyose. Ati ndabizi papa ntago azaba hari, azaba agiye gusangira na Antonio, so rero ndakwinginze uzamfashe. Ntago twavugana kuko ntabwo nshaka abaturanyi bamenye ibyo ndi gupanga, ariko ndakwinginze mfasha gucika. Ako kanya rero akimara kwasoza kwandika ku kabaruwa, Lorenzo yaragasomye atavuga ati ibyo byoroshe, aravuga ati ejo nzaruzana tu. Arangije akafata akabaruwa arakamujugunyira arigendera Lorenzo. Lorenzo yari amaze kugenda mu gitondo aramubwira ati ntari ejo ndahagera. Amaze kuhagera aramubwira ati ewana
nijoro kuva giye kuva papa tazaba hari nzaza ngutware tu amaze ku Lorenzo aragenda zana urwego noneho Jessica aragenda afata imidari mikufi n'utundi tuntu twa mama wiwe n'amafaranga mama wiwe yari yarasize arangije arigendera aca mu idirisha amaze guca mu idirisha arisimbukira igihe rero papa we yari ari gutaha yatashe bugorobye cyane nkuko yari abimenyereye yaratashe asanga inzira afunze neza ariko ahamagaye umukobwa we ntiyamusanga mu nzu amaze guhamagara umukobwa amubuze mu nzu agiye kureba mu idirisha asanga idirisha rirafunguye asanga hari n'urwego arebye mu ahantu yabikaga ibintu by'ubutunzi bye asanga bimwe mu bintu by'ubutunzi bye cyane cyane ibikoresho by'umugore wiwe amafaranga ndetse n'imidari yiwe ntago bihari atavuga ati egegege amafaranga yanjye sha gikobwa cyayatwaye ndetse n'imidari yanjye ati kinyoni cyanjye cyagurutse cyacitse cyane n'ibintu bya nyina cyabitwaye Sherlock arababara cyane arababara aravuga ati ako kanya igihe yabiganiragaho yahise atekereza cyangwa se ahita abona mu baturanyi baramubwiye bati ariko nubwo ubabaye umukobwa wawe yajyanye na Lorenzo tu Lorenzo ni wamufashije gucika tu Lorenzo ni wamufashije gucika tu kandi Lorenzo ni inshuti ya Antonio na Bassanio baba senzi bangurije amafaranga ha Shylock ahita arakara cyane aravuga ati sawa ati ndaje nkwereke n'ubundi amezi yenda gushira amafaranga yanjye ntanubwo nzaba nkikeneye amafaranga ubu nzagenda muca umutwe ubundi abibone tu Sherlock ahita avuga ati ubwo kugira ngo nanjye nihimure kuri Lorenzo ukuntu yatumye umukobwa wanjye acika nzagenda nanjye mpemukire Antonio kugira ngo nawe inshuti y'ibabari babare bya hatari ya duhita twigarukira rero muri Belmont hari hashize ibyumweru bibiri Bassanio yahageze harimo kugenda aganira na Graciani ya nshuti ye bajyanye baremerekanye ko itazagivuga ibintu byinshi kuko bari inshuti cyane Portia rero n'abakozi bibe bagendaga bamufasha bagenda baganira ariko ugahita wibuka ko Nerissa ni wa mukobwa Bassanio yes inshuti ya Bassanio Graciano yari yavuze ati reka ngende niyometse kuri ntuze kuri Bassanio natsinde ya Portia nanjye nzahita nataka Nerissa mutsinde Nerissa rero ni wa mukobwa nababwiye muri party yashize ndi kubabwira nti Nerissa niwe Graciano yari yagiye kureba ako kanya Bassanio we yahitaga avuga ati njyewe magame nkine tu kuko yaraza amateka yose baramubwiye bati uzakina agakino k'amahirwe ubwo nyine n'utsinda uzamutsindira icyana n'utsinda uzatsindirwa icyana aho kubera ko Patrio yamukundaga byatari ubona mukunda kandi afite ubwoba ko umutipe yatsindwa nyine Patrio yaramubwiraga ati weho uretse gukina reka tube tuganira ikindi cyumwe reka tube tuganira ibindi byumweru bibiri mbe nkwakira mbe nkwishimira mbe tube tuganira nyine ariko Bassanio akaba afite imbaraga ari kuvuga ati ariko wazana game ngakina niba ndatsindwa ngatsindwa kuri ya style yacu y'Abanyafurika Bassanio nawe ni nka ko yari yimera avuga ati ngo nyine niba ndatsindwa nzatsindwa niba nzatsinda nzatsinda njye nabwo nshaka gutsinda hano ntegereje reka nyine ninsindwa ntsinde umugabo aravuga ati toke Portia nyine atishimye uri kubona ko ibintu byamugara aravuga ati ntari bireka dukine mugambere rero yahise nk'ubusanzwe nk'uko bisanzwe nyine yahise akuraho za rido ziwe zabaga zitwikiriye twa tuboxi maze kudukuraho Bassanio ahita areba amabox atatu areba zahabu areba gold areba narid ayayayaya yes yarebye zahabu silver narid arasoma kuri ridi nkwibutse ko kuri ridi niyo tutari twasoma ikintu cyari cyanditseho kuri ridi hari handitseho ngo nuhitamo boxi uzaba ushize ibyo ufite byose mu kangaratete aka kantu kumve neza uzaba ushize ibyo ufite byose mu byago nuhitamo boxi uzaba ushize ibyo ufite byose mu byago cyangwa se uzaba ushize ibyo ufite byose mu kangaratete uyibuke ko kuri zahabu twabonye byari bihanditse no kuri silver twabonye byari bihanditse ubwo nushaka kubimenya uzasubira muri party ya mbere kugira ngo tubyumve neza duhite tunagahuza neza noneho Bassanio atavuga ati ati rero zahabu n'umuringa ni byiza ariko hari ikintu cyiza kirimo imbere ubungubu
nkavuga ati oya kimwe imbere nta kintu cyiza kirimo ati kigaragara cyo iyi read cyangwa se iki cyuma kiraremereye kandi mu kintu kiremere nico kintu cyambere gikomeye naco kintu kiba kirimo ikiza nyene ukuvuga ngo ahantu hari ibintu bigoye ahantu hari ibintu by'imikara ahantu hadasanzwe no haba hari ikintu cyiza tu basani ababaza umubare avuga ati ngiye ukuntu gahunda imeze rero ngiye gufata read n'ibyanga byange n'ibikunda bikunda basani rero ahita yifatira read amaze gufata read aravuga ati ubwo ngubwo rero mpeze urufunguzo ndebe ukuntu bimeze ubundi nanjye nireberemo basani akirebamo ahita abona ewana agafoto ka wa mukobwa amaze kureba ifoto y'umukobwa umukobwa arishima cyane n'umugabo arishima ewana avuga ati uyu niwe mugabo nari inkwiye na basani aravuga ati uyu niwe mugore nari inkwiye kabisa tugo ndagutsindiye nyine ako kanya portrait ahita ahereza basani impeta nziza ya muringa nziza cyane ariko arambwira ati ambara iyi mpeta rero basani ntuzagira umuntu uyihereza ari ukuyita cyangwa ari ukugira ikindi kintu bikoze nuramukuyibuze urukundo rwacu ruzahita rurangira basani yagira ubwoba basani aramfata impeta nyine arayambara nk'ibisanzwe amaze kuyambara asezeranya umugore wiwe ubwo nyine umufiance wiwe mbibutse ko buri umufiance aba ari umuntu nyine mumaze kubyemerekanya no kubisezerana ko byanga byakunda akantu k'igikwe kari mu nzira tu yes umufiance n'umuntu bamaze kubyemerekanya ka akantu k'igikwe kari mu nzira noneho basani amaze kumwambika impeta aravuga atubwiye impeta ngomba kuzajya nyambara kugira ngo ngine tuzahore twishimanye ako kanya ayayaya Nerissa nawe ukanya Graciani ahita aza ameze nabi cyane ahita avuga ahita abaza kuri Nerissa ati se nawe twakora ubukwe ako kanya igihe bari kwemerekanya gukora ubukwe na Nerissa na Lorenzo yes yeah, okay na Nerissa na Graciani nawe bahita bavuga tubwoka tayari ubukwe bugiye ku ako kanya rero Lorenzo na Jessica bahise bahagera bagera muri ya nzu ya Patria kuko bari basanze Graciani na Basania ako kanya bahita bavuga ati man hano tugufitiye ubutumwa buturutse kuri nuze kuri Antonio tu arafunzwe kandi ameze nabi ari muri gereza ndakwinginze ufungure ubu butumwa numara gufungura ubu butumwa ubusome numara kubusoma urebe ko hari ikintu twafasha umuvandimwe amereye nabi nkwibutse ko amezi atatu ubu yari yararangiye amato yantuza atarigeze agaruka amato ya Antonio atarigeze agaruka ubwo Sherlock yahise amufata aravuga ati ubwo gahunda nyine ni ukugufunga twamara kugufunga tugatangira gushaka ukuntu umuntu yatangira kukubyazamo amafaranga kuko wowe ikigaragara cyo igice cyawe nzagitwara tu Sherlock yari yaramaze kurakara aravuga ati n'ubundi inshuti zawe zarangambane zatumye umukobwa wanjye ancika zimaze gutuma umukobwa wanjye ancika nawe warangambaniye umburira amafaranga so ubu rero tugiye kureba ngo dukore iki mu ibaruwa rero hari handitswemo iki mwari wari handitsemo iki aranditsemo ngo nyakubahwa Basani wihangane kukubwira ibi ngibi amato yanjye ntabwo yageze agaruka i Venice niyo mpamvu nahombye ibintu byose nari mfite amato ibintu byari binzaniye byaragize byose byarabuze ubu aka kanya ndi umukene nta nubwo nashobora kwishyura amafaranga twari twatiye kwa Sherlock yes murabyuka dutangira ko nuze Antonio yari yagiye gutira amafaranga kwa Sherlock akayereza Basani kugira ngo Basanio aze kuza kwemeza igikomangoma Portrio cyangwa se aze kuza kwemeza umukobwa mwiza Portrio maze babashe kuba bateretana babashe kuba yamushaka so amezi atatu rero arakomeza arambwira ati amezi atatu twari twemerekanije na Sherlock yararangiye ubu ngubu ndi kwicuza impamvu uyu munsi natangiye kwifuza ko nakabaye ntarasimye ari amasezera kuko kugeza aka kanya ashobora kuza kunkata igice uko byanga byakunda ashobora kuza gutwara kimwe mu bice by'umubiri wanjye tu kandi arabishaka kuko ari kubaza igice cyo hafi y'umutima urumva bagukaza igice cyo hafi y'umutima igihe cyose wamara ntabwo cyaba ari igihe kirekire nubwo uhita bakunguta tuza kukuririmbira za ndirimbo zo mu bitabo arambwira ati rero mbere yuko mpfa ndashaka kuzaza kukureba ndashaka kuzaza kundeba tukaganira ho gakira nkagusezeraho ati ni inshuti yawe Antonio Basani yahise ababara cyane agira agahinda igihe yari gusoma iyo baruwa umugore we ahita amubaza ati se muri iyo baruwa handitsemo ibiki ubwo Basani yahise amubwira inkuru ya yewe na Antonio aramusobanurira byose amaze kumusobanurira byose
umugabo w'inshuti yanjye kugira ngo ngutsindire nari nkeneye gusa neza ndagenda anguriza amafaranga maze kunguriza amafaranga yamaze kuyantirira ku nshuti yacu tumwemerera ibi n'ibi none amatoye ntiyagarutse amatoye atamaze kugaruka bigenda gutya none yarari kumbwira ukuntu byose byagenze bimaze kugenda gutya arababara byatari n'umugore we nyine arabyumva arababara mubaza ati sinona ati ugashaka kumusha igice cy'umubiri ya umugore wa ahita avuga ati ubwo rero twamaze kuba inshuti ngiye kugufasha kwishura Sherlock ngiye kugufasha kwishura Sherlock twishura amafaranga yose nitumara kumwishura tuzareba ukuntu gahunda imeze tubohore inshuti yawe nyine tuyitabare tuyitabare ako kanya rero umugore we yasambwira ati ariko mbere ko ngohereza amafaranga turabanza dusezerane dukora ubukwe nyine nitumara gukora ubukwe tuzagenda uzagenda wowe wishure amafaranga numva amafaranga atarimo kuyemera n'ushaka kuyakube kabiri umuhereza ibiceri 600,000 by'amazahabu kugira ngo nyine turebe ko twamufasha kuko igihe tuzaba nitumara gukora ubukwe uzaba uri umugabo wanjye nanjye ndi umugore wawe ibyanjye byose bizaba ari ibyawe n'ibyawe byose bizaba ari ibyanjye zizaba ari izanjye n'inshuti zanjye zizaba ari izanjye bityo rero ntabwo nareka gufasha inshuti yawe ndakeka niko gahunda imeze ya ako kanya rero umugabo yahise yavuga ati ibi bintu bibaho okay ako kanya bahise bemeranya gukora ubukwe rero Patricia na Bassani bakora ubukwe ndetse na Nerissa na Graciano bakora ubukwe Graciano wambushuti wajye warize ati byanga byakunda n'utsindira cyane nanjye nzahita nsindira cyane bahise nabo bakora ubukwe bahita babyungukiramo bakimara gukora ubukwe rero kuko hari n'igihunga gikomeye kandi bagomba kwihuta Bassani na Graciano bahise bava I Belmont bagaruka I Venice bari kuvuga bati tugomba kwihuta tukajya gutabara inshuti yacu Antonio noneho barimo kugenda Patricia yahise yanika akabaro wa gatoya kuri akuri mubyara wiwe wari umunyamategeko witwaga Dr. Belalio yari umuhanga cyane kuko yavugaga mu manza nyinshi cyane zari zikomeye muri Padua amwandikira baro wa musobanura ukuntu ikibazo cya ntuze ikibazo cya Antonio cyari kimeze amaze kumusobanura ukuntu ikibazo cya Antonio cyari kimeze noneho wa mudokteri wacu w'umunyamategeko Belalio amubwira inama za danja mugira inama z'ukuntu yakwitwara naje amubwira ati uzashaka imyenda y'abantu ze y'abavoka ariko cyane cyane imyenda y'abagabo kuko buri umwavoka w'umugore sinzi niba icyo gihe kera yari yemewe numara gushaka imyenda y'abagabo ugende nzakwereka ukuntu tuzavuga kandi nzakwereka ukuntu uzavuga byose maze nkore ukuntu tubigenza kuko rero Patricia yari yabwiye amakuru yose nawe yahise we na Nerissa bahise bavuga bati tugiye gusura abantu bakure babwira abakozi babo ubwo mu rugo bari bagiye gusigamo Jessica na Lorenzo bahita babwira abantu bati tugiye gusura abantu bakure kubera ko abagabo bacu bagiye mu rubanza rwa Antonio kuko bari bagiye mu rubanza rwa Antonio bagiye kumubohoza nyine ngo barebe ko bahereza amafaranga Sherlock bagahita bamubohora nyine bakamugarura batabanje kumukura igice cy'umubiri ariko na Patricia ndetse na Nerissa batavuga ati reka tujye gusura abantu tube tugiye ahantu kubanza mu mwiherero tubanze twiganireho ubwo vuba cyane tuzaza turi kubareba noneho ubwo basize Jessica na Lorenzo mu rugo baraje barabasezera barababwira bati uzaturindira urugo natwe turaje ako kanya bakigera mu modokari ubwo ni mu modokari cyagombaga kuba kuri kiri kubageza ku mwara ahantu bari kugiye kwanza bo ku kimodokari cyari kubageza ku mwara kwanza bo babwiye abantu ngo bagiye ahantu hakure kumbi bigiriye muri Venice kumbi bo bigiriye muri Venice bakimara kugera mu bwato rero bahise bakuramo imyenda bari bambaye y'abagore biyambarira imyenda y'abagabo kandi biyambara imyenda imeze nk'iy'abavoka bamaze kwambara imyenda imeze nk'iy'abavoka bahita bagenda nyine bo bigira Venice kandi basize babwiye abakozi babo ko bagiye ahantu hakure mu mwiherero nyine mu bintu byo kwitekereza twigarukiye muri Belmont aho Jessica na Lorenzo bari bicaye rero bari kuganira bari kuvuga bati se uri gutekereza ute mani Lorenzo akamubaza ati se ndimo gutekereza ku mugore mushasha wa Bassani avuga ati mani
naho Jessica akamubwira ati ngiye ndishimye kuba naravuye mu nzu ya papa pe ati inzu ya papa biragoye ati nubishaka uzandongore nubishaka uzabireke ariko upfa kuba warankuye mu nzu ya papa ubu ngubu nge icyo uzashaka cyose nakiguhereza arangije aravuga ati se ubona uyu mugore yarakuye basanio umugabo rurenza akavuga ati uyu mugabo yaramukuye byatara ati uyu muntu ari umuntu w'intwari pe arangije bahita bigira kwirira nyine bavuye kurya yes bahita bigira kurya bavuye kurya baraza bakomeza kuganira nyine ibiganiro bya twigarukire rero mu rukiko aho basanio yari yatangiye urukiko rwa Antonio rwari rwatangiye Sherlock ashaka ko kumukuraho igice cy'umubiri we ariko Bassanio atari kubyemera neza ako kanya Bassanio we yahise asaba ko ewana kugira ngo amukure igice cy'umubiri nyine Sherlock yatangiye arega asobanura ko ibintu byose bimeze neza abice byo bari bemerekanyije amafaranga none amafaranga akaba yaranuye kuyamwishura bityo rero mu masezerano bari bagiranye hari ikindi kintu bari bemerekanije cyo kuba hari igice cy'umubiri ba yes twigarukire mu rukiko rero aho Bassanio ndetse na Graciano baba babashije kuhagera bagahita batangiza urukiko barimo kuganira barimo kwibukiranya bati se kubera iki ibintu byagenze gutyo aravuga ati impamvu rero tutishwe barimo kubaza impamvu Antonio atabashije kwishura amafaranga Sherlock barambwira ati impamvu tutishwe nuko amato yacu amato ya Antonio ntago yigeze agaruka muri Venice noneho narakomeza baraganira noneho Sherlock arababwira ati ariko ngiye ibyo bintu ntago ndi interested nta nubwo nkibishaka ngiye ikintu nkeneye nukushaka nukumereza niba twari twarimerekanyije ko ku gice cy'amasezerano naramuka nanewe kwishura amafaranga azamereza igice cy'umubiri we ubwo ikintu ushaka ni igice cy'umubiri we nta nubwo nyine interested ku mafaranga nta nubwo ngikeneye amafaranga nyine ashaka igice cy'umubiri kiwe akaba ari cyo ntwara nkagikoresha icyo nshaka nanjye ubumwishimira ko yampombeje kwibaza ngo igice cy'umubiri ariko kimaze iki agombeze buri gihe rero yakundaga gusura umugabo wari ushinzwe urukiko wari ushinzwe kurikirana ibibazo byiwe akamusobanura akambwira ati ariko wareka nkifaze nkareka nkatwara igice cy'umubiri cyanjye ko ariyo gahunda imeze akavuga ati rero uyu mugabo ni inshuti yacu abagabo benshi bakaza kumuganiriza kumubwira ati uriya mugabo ko ari imfura ko nako tutabanye wakwihangana uwamubera umwana mwiza ukamubabarira ariko Sherlock agakomeza karakara agakomeza akababara akavuga ati simbishaka hashize iminsi rero Patrick akomeza yumva buri kintu cyose ukuntu Antonio biri kugenda ahita avuga ati rero tugiye gufasha inshuti yacu Bassanio wibuka ko bari baravuye muri Bermont baraje kugira ngo ubafashe n'ubundi ariko none ubu bamaze kwajya avuga ati yaramutrikinze kugira ngo azamukuremo ibice by'umubiri we avuga ati okay ahita azaravuga ngo tugiye kumufasha kandi tugiye gukoresha uko dushoboye kugira ngo tureke bizagenda neza ako kanya rero mu rukiko baba barimo kubaza bati se ubundi umundi Antonio yagombaga kwishura ngahe Bassanio atabasubiza ati se sibicire 300 bya zahabu avuga ati se none wowe uri iki atavuga ati ngende ni inshuti yanjye magara aya avuga ati okay niba ari inshuti yawe magara none wamufasha Bassanio aravuga ati ngiye nabyishura cyangwa se nkanabikwa kabiri ariko inshuti yanjye igasohoka amaze kuvuga ati nabyishura nkanabikwa kabiri inshuti yanjye igasohoka Sherlock yahise araka aravuga ati reka ati twebwe twarabyumvikanye twemerekanije kubyanga byakunda niba amato yiwe atagarutse amafaranga yanjye ntayampera igihe ntabwo nzaba ngikeneye amafaranga nzafata igice cy'umubiri we kimwe nkimukureho ngitwara kandi nta kindi nzatwara kitari cyo munsi y'umutima nyine nkagikoresha icyo ushaka baravuga bati rero okay kuva urubanza rumeze gutyo rukaba rwagoranye tugiye guhamagara Dr. Berario azadufashe gucura urubanza ubwo ni uzavuga ejo namara kuvuga byazavuga tuzemerekanya ibya nyuma noneho rero ako kanya bakimara kuvuga ngo bagiye guhamagara Dr. Berario wibuke ko Dr. Berario ari mubyara wa Patria kandi Patria akaba yari yaramaze kumwandikira ibaruwa imusobanurira ukuntu gahunda za Antonio zose zimeze ndetse akanamwakina ako kanya yahise avuga ati
njewe nkuko yari yanasize avuye muri Bremont yari yasababwiye ati ngiye tujya ahantu hakure Portia ya isaza rero we na Jessica bigize abana batoya b'abahungu bari baje kuborana ariko bahita bavuga bati ni Dr. Berario watwohereje rero niba ari Dr. Berario watwohereje yatubwiye ngo tuze tufashe kubacira urubanza wafite akazi kenshi ntago yabonetse bati okay afite akazi kenshi ntago yabonetse ati niwe watwohereje rero yavuze ngo tuze tubafashe nyine muri urubanza we ntago yabonetse ako kanya bakiganira nyine bakigera mu rukiko baba baravuze bavuga ibintu byinshi cyane bakajya babaza bati se arangije aramubwiye umucamanza mukuru aramubwira ati rero Antonio wihangane nta kundi nagufasha pe umuntu umwemerekanyije amasezerano ntago gukundana nubwo ashaka kugufasha kuko twagusabiye imbabazi ariko yabyanze kandi hano amategeko arubahirizwa ngo niba mwaremerekanyije ko uzatanga umutwe uzawutanga niba mwaremere ikintu mwemerekanyije nyine kiba kigomba kubahirizwa ako kanya ubu dukenetegereje umuntu umwe kwazaza dutegereje umuntu umwe uzaza witwa Dr. Berario yamara kuza twamara kubibona tukareba ngo hari icyo yagufasha cyangwa se ntacyo yagufasha Antonio aramusubiza ati njyewe rero narabyumvise yanabivuze inshuro nyinshi uramugabo duhereza amafaranga cyangwa se Shylock ntabwo twamusabye imbabazi biranga ubu nyine nta kundi nari ndanagushimiye ko wagerageje kumfasha ariko Shylock we yari yararakaye yaramubabaje nta kindi nyine aravuga ati ntacyo wakora nanjye ntacyo nakora ubwo nyine tuzagerageza umuntu azakomera tu mu rubanza byari bikomeje kugorana ba Antonio baravuze amagambo byaranze bande bose byaranze bari kuvuga bati se wababarira akavuga ati wa piti se wareka tukagukubira akavuga ati wa se waretse waretse umugabo arakomeza afunga umutwe duhita tugaruka rero mu rukiko byakaze noneho byakomeye aho babana babiri b'abagore babiri nyine ubwo Patricia ndetse na Nelisa bagera mu rukiko bigize twavuga uduhungu bagahita berekana ibaruwa bakuye kuri Dr. Berario bakamubwira bati rero dore Dr. Berario ni utwohereje ngo tubashe kuvuga muri uru rukiko nyine tuvuge tumuhagarariye kuko we ntabwo yabashije kuboneka yageze agahinda kenshi batavuga okay ubwo noneho kuva ari Dr. Berario ubohereje njyewe ndabizeye kandi ndabashigikiye ubwo ibintu muri buvuge nta kindi turi burenzeho ako ka Dr. Berario aba yabandikiye ati ku muyobozi w'urukiko rwa Venice wihangane kuvuga ibi ngibi ariko ntago mbonetse kuko mfite akazi kenshi kandi urukiko rwa Shylock na Antonio rwari runshishikaje ariko nohereje abavoka batoya ari Tazari ndetse na mugenzi we bazaza kugufasha muri urwo rukiko ndabizi neza ko bazaza ari abantu beza bazaza baturutse i Roma bari baje kunsura igenda nari ndi kureba urupapuro wari wanyandikiye twabiganiyeho ku buryo bihagije mani uwo muntu uguru utanga amafaranga nyine uwo muntu utanga banki Lamberi ndetse n'uwo mucuruzi urukiko rwabo ruzagenda neza abo bavuka batoya ni abahanga bazaguhereza inama nziza nk'izo naguhereza kandi bazaguhereza ibintu byari kugufasha yes bamaze kuri rero gusoma iyo baruwa bamaze kubyumva neza bahita bavuga bati ubwo aba bavoka bibuke ko ni ba bagore ba Portia cya gikomangoma cyiza cyiza wa mugore mwiza ndetse na Nelisa wa mukuzi we bakoraga mu rugo ubwo umwe ni umugore wa Bassanio undi ni umugore wa Graciani baba baje gufata bari inshuti ya Antonio abo bagore nabo bahita bahagera bakabaza baje gufasha ese koko barafasha cyangwa biragorana mu rukiko rero biba byakanze urumva ko bahagezemo noneho n'abavoka bashasha bakiri batoya bose bari gufasha ngo barebe ko batabara Antonio ariko byagoranye ese koko barafasha cyangwa ntabwo biri buze kuborohera ya ubutaha rero tuzakomezanya n'abakobwa noneho batangiye kuvuga mu rukiko turebe ngo ese mu rukiko byagenze bite ese aba bakobwa barabasha gutabara umucuruzi wa Antonio
iyi ni The Merchant of Venice. Nkwifuriza gukomeza kuryoherwa no gukomeza kugubwa neza. Biraryoshye cyane, niba uyikunze ushobora ushobora kusoma igitabo cyayo, kiraboneka ahantu henshi cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane ku isomero rya internet. Ushobora kukidownloading ukagisoma ukiboneramo n'ibindi bitekerezo byinshi cyane. Ubu ngubu iyo turi kuyivuga tugerageza kuyisamarizinga tukayavuga mu Kinyarwanda cyacu, aho tuyinyuzamo amaso nyine tukabica hejuru. Buriya ntuzishime gusomerwa, ahubwo uzajya usoma nawe ucishemo amaso, ubicishemo amaso nyine ubyumve neza, kuko iyi ni inkuru interested kandi yakuryohera. Ya kambifuriza rero gukomeza kugubwa neza, Uwiteka akomeza abahereza imigisha, amahoro n'imigisha atanga bikomeze bibaseskareho. Ndabakunda cyane. Mwari kumwe na Lion Entertainment and Construction. Mukomeze muduhereze like, comment ndetse na subscribe. Mbibutsa ko abantu bafite ibirori, bafite ibitaramo, bashaka gutegura show runaka, kuba mukeneye decoration, sonorisation cyangwa ikindi kintu, kijyanye n'ibyo ngibyo, abataramyi, abacuranzi, abMC ndetse ingingo zose turabikora cyane kandi tukabikora neza. Muri Run Entertainment and Construction tukora na construction project, projet yose ufite turemerewe kubikora, dufite icyangombwa duhabwa na RDB kitwemera gukora iyo mirimo yose, kandi dufite ibikoresho, dufite ubushobozi, byaba impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi, ni ibintu by'ingenzi tuba dufite. So rero kudukunda no kuza tukagufasha guteza imbere project zawe cyangwa se imirimo yawe ni ibintu by'ingenzi kuri twebwe, kandi twishimira gufasha. Udufaranga two tubari duke cyane, uduhemba nko gukora imigano. Komeza uramugubwe neza, komeza muryoherwe. Niba aka kantu n'ibinkuru yakuryoheye uyisangize n'abandi, bakomeze baryoherwe, komeze mugende muri kumererwa neza. Uwiteka komeza.